Inshuti z'akadasohoka reka nongere mbaramutse. Ubushize twaganiriye ku ngoma y'umwami Yuhi wa kane Gahindiro. Uyu mwami ufite amateka. Turambiwe kurebera umwami mwifu. Abaturage bari barambiwe. Uyu mwami yasize yimitse umwami Mutara wa kabiri Rwogera ndetse yimana na Nyiramavugo wa kabiri. Yimye ingoma akiri muto, bavuga ko yari umwana uhagatiye. Uri yabivuze ngo ni umwana ubudashishikajwe no kwambara imyenda. Babana bari hagati y'imyaka 10 y'imyaka 7 na 12. Amaze kwima ingoma rero yayimye imurinja muyahoza ari muri komine Muyira, ubwo birashobora ko ari nka Gisagara cyangwa Nyanza, abaho muzatubwire. Kubera ko Uburundi n'u Rwanda byahoraga bicungana, umwami Intare wa kane Rugamba yahise agaba igitero ku Rwanda. Iki gitero cyaje cyerekeza ku mukingo wa Nyanza hariya, kuko umwami amaze kwimikwa niho urugo rw'ibwami rwimukiye. Bamaze gufata gahunda yo kuza gutera u Rwanda, gahunda yabo kwari ukuza ngo gusenya urugo rw'ibwami, bakahanyaga inka, bakahakora amateka. Mbese murabizi ko Uburundi n'u Rwanda byahoraga birwana, byahoraga mu mirwano. Igitero rero cyaje kumenyekana kitari cyaba. Bapanga yuko bagiye kuza ninjoro, bakanyura ku ngabo zirenze imipaka, bakinjira, bagakora ibara, bakisubirirayo. Bamaze kwinjira, kuko ingabo zo ku mpaka ntizabumvise, ahubwo baraje basakirana n'ingabo z'u Rwanda zamenya amakuru, basakiranira hariya ahitwa Igikoro, ni mu murenge wa Rusatira, birashoboka ko ari muri Huye. Bamaze gucakirana rero n'ingabo zivuye ibwami zari zabimenye, bararwana. Izasigaye inyuma ku mupaka nazo zirabimenya, baraje ngo barabagota. Barahabakubitiye umuriro uraka. Alexis Kagame nibyo yanditse mu gitabo cyavuga ngo défaite que de ces milices qui s'étaient aventurés si loin, aucun survivant ne peut rejoindre le Burundi. Kubera ko barinjiye cyane, bararenza, nta rugamba bakoze. Aho bageze barabagota, nta muntu n'umwe wigeze asubira i Burundi. Iyo habaye igitangaza nk'iki ngiki, abasizi babona akazi. Duhereye ku musizi w'i Burundi, yahise akora igisigo yise ngo Hoze Abarira. Igisigo yagihimbiye iki? Nuko muri abangaba baguye muri uru rugamba hari harimo umukwe wa Ntare Rugamba wari ukimara gushaka umukobwa we. Umukobwa we ngo yararize arahogora ngo kugera ku rwego yashatse no kwiyahura. Iki gisigo niwe bari bagituye. Bakubwira kandi ko hari n'umuhungu wa Ntare Rugamba ubwe nawe wari waje ku rugamba igikomangoma, nawe waguye hariya Rusatira. Ku ruhande rw'u Rwanda rero, umusizi witwa Bamenya Mwene Ruhama yahise ahimba igisigo yise ngo Imana zitabeshye nyirazo. Ni ukuvuga ngo indago ibyo zatubwiye byabaye. Uwitwaga Bikwakwanya aravuga ngo zabonye uko nshaka, Imana zabonye uko icyo nashakaga. Uwitwa Nyakayonga ka Musare aravuga ati numvise urwamo rw'impundu. Hanyuma uwitwa Rudashya nawe aravuga ati dore icyo barusha abandi bami. Ni ukuvuga ngo u Rwanda rwari rurimo rwirata, abasizi b'u Rwanda bari barimo birata kubi Burundi yuko u Rwanda rwacu rukaze kurusha i Burundi. Twahoze tuvuga umugabo witwa Rugaju. Uyu Rugaju uretse kuba yari indwanyi, twabibonye ko yari mu bahataniye n'uwitwa Marara kujya kugarura no kwica Murari wari wigometse kukundorwa mu Rwanda. Rugaju rwa Mutimbo yari inshuti y'akadasohoka, yari inshuti cyane ya wa mwami twahoze tuvuga Yuhi wa kane Gahindiro. Rugaju rero, impamvu mbivuze ni iby'urupfu rwe, rwanasize umugani ngo nguye mu matsa. Uyu Rugaju yari inshuti y'umwami. Akenshi rero mu muco w'ibwami ngo iyo umwami yatangaga
akenshi bashakishaga impamvu y'urupfu rwe akenshi bakayigereka ku marozi bakavuga ko ari umuntu wamuroze cyangwa wakoze ikintu kibi akagishuka umwami nuko umwami akagikora noneho bikavamo ingaruka. Rugaju rwa Mutimbo yari afite abanzi benshi atabizi, yari afite imitungo myinshi, afite icyubahiro gikomeye ariko abantu bamugirira ishyari. Ini kutime pratiko maritiwere dora kuru vurekero monarike defan fi vigitime den empoisonneur eke surwisi dovre peye do savi lo krime don irete charge. Ibi nivyo vyabaye kuri Rugaju rwa Mutimbo. Rugaju rwa Mutimbo inshuti y'akadasohoka y'agahindiro, umutoni akaba n'indwanyi, bizarangira ariwe ugeretsweho urupfu rw'umwami. Cyirima Rujugira sekuru wa Gahindiro yari yarahaye isezerano umukobwa witwaga Mitunga ko ntawe umukomokaho uzigera yitwa n'umwami. Nyuma rero umugabo witwaga Bitorwa akaba umwana w'uyu mukobwa wari urugero witwaga Mitunga yaje kugirana ikibazo cy'ubwumvikane muke na Rugaju rwa Mutimbo. Noneho Rugaju rwa Mutimbo arakiremereza ndetse yitwaje ubutoni afite kuri Yuhi Gahindiro, arakugendera yumvisha Yuhi Gahindiro ko agomba kwica uyu Bitorwa. Hanyuma umwami ku cyifuzo asabwe n'inshuti ye byarangiye uyu muntu amwishe. Hanyuma nyuma y'igihe gito umwami Yuhi Gahindiro aratanga. Ba bandi rero bari barabuze uko bikura Rugaju rwa Mutimbo, bahise bavuga ngo ni wowe washutse umwami, umutegeka gukora ikosa, watumye umusekuruza indahiro yatanze atayubahiriza. Nicyo icyo gikorwa watumye akora nicyo gitumye umuteye umwaku, nicyo gitumye umwami atanga. Rugaju rwa Mutimbo byakuruye impaka ndende, abari bamushyigikiye bari benshi, yari umukire, yari umuyobozi w'ingabo, byaje kurangira bishobora gutera imyivumbagatanyo ikomeye ibwami, ubwami butarashinga imizi. Byaje kurangira muhaye uburozi aho yari afungiye Rugaju rwa Mutimbo arapfa. Ariko mbere yo gupfa yaravuze ngo nguye mu matsa, yasize izina. Aferi ya Rugaju rwa Mutimbo irangiye, hagombaga gukurikiraho gufata Gisaka. Ni rwo rugamba rukomeye Rwogera yari afite, ni nawe umurage yari yarasigiwe n'abakurambere. Umurage wananiye Ndabarasa, nkunda kubivuga Ndabarasa yakoze ikosa rikomeye. Nyina Rwesero niwe wagombaga kubyara umwami uzafata Gisaka. Uriya Ndabarasa yaragiye kubigeraho, ategeka yuko ingabo ziyobowe na Ruzamba ngo zisubire inyuma, hanyuma ngo uriya mwami agataha mu rugo, bari bamwirukanye igihugu bagifashe byarangiye. Iri kosa ryatumye Rwanda, byatumye Rwanda runanirwa gutsinda Gisaka kuva ku ngoma Ndabarasa kugera ku muhungu we. Se ntabyo baranamwica mu Gisaka, Gahindiro nawe biranga. Rwogera rero nyuma y'ingoma enye ni wari ugiye kubikora. Rwogera ashobora kubishobora kubera ko yari afite impamvu nyinshi. Icya mbere, nyuma y'umwami Kimenyi wa kane Getura amaze kuvuga, amaze gutanga, Igisaka cyacitsemo ibice bitatu. Cyavutsemo Igisaka cy'Igihunya, wareba wasanga ari hagati muri ngoma hariya. Havukamo Igisaka cy'Imigongo, ni burasirazuba bw'u Rwanda, wareba ni za Kirehe, ni ziriya bice bya za Nyarubuye ndetse na biriya bice bya za Nasho. Havukamo n'ikindi gice cyitwa Igisaka cy'Imirenge, ni mu burengerazuba bw'Igisaka, washyiramo za Kayonza, washyiramo Rwamagana yo hirya, kuko iyo Rwamagana yo haruguru ni igice cy'Ubuganza bw'Amajyepfo. Noneho biriya bice bya zazaza aho hose hari muri mu Gisaka cy'Imirenge. Ikindi, Rwogera yari afite ingabo nyinshi kandi zikomeye. Yari afite umutwe w'ingabo witwaga Abakwiye. Muri make byari bishatse kuvuga ngo ni abakwiye umwami, ariko bakazita Abakwiye. Uyu mutwe wari ugabanyijemo imitwe itatu.
umutwe wa mbere nyine nabakwiye wafataga izina ry'izo ngabo zose muri rusange hagakurikiraho urugangazi ndetse umutwe wa gatatu muri izi ngabo zikitwa impeza mihigo zayoborwaga n'umugabo witwaga Rwabika akamuvandimwe wa Rwogera hari ingabo zitwaga inzirabwoba inzirabwoba nazo zari zirimo imitwe itatu harimo umutwe witwaga inzirabwoba nyine ndetse hakamo n'intagwabira izi uyu mutwe w'ingabo wayoborwaga nanone na murumuna wa Rwogera witwaga Nkoronko habagamo izitwaga Uruyange umutwe umwe ukitwa Uruyange hakabamo urugangazi n'izitwaga Ijuru zaburwaga na Rwakagara akaba musaza w'umugabekazi nyiramavugo wa kabiri habagamo intaganzwa zaburwaga na Marara mwene munana wawo twabonye wagiye gufata kwica Murari hakabamo abashakamba bayoborwaga n'uwitwaga Nkusi mwene Gahindiro habagamo imvejuru zaburwaga na Nyarwaya Urutesi ndetse hakabamo n'abakemba bayoborwaga na Rwihimba hakabamo ababito nubwo igice kimwe cyari cyarajyanye na Semugaza nko twabivuze ariko bari basigaye bari bakaze ikibazo cya Rugaju rwa Mutimbo rero kimaze kurangira hari hagiye gukurikiraho kwambarira urugamba no kujya kurwana kurwanya igisaka bararebye ngo muri ibi bice byose byashwanyaguritse byitwaga igisaka bikaba byaracitsemo ibice bitatu igice cyitwa igihunya nicyo kigomba guheraho kubera ko igihunya nicyo gifite imbaraga turamutse tutagihereyeho ibindi bihugu bikarwana byatuma bya bice byose byo hambira uko ari bitatu byongera bigashyira hamwe bikarwanya u Rwanda bikagira imbaraga nyinshi ahangaha niho umutego wari ugiye guturuka abagabo barahagurutse bakambika hariya igahini na Rukara na Kawangire ingabo zigihunya zigira ngo bagiye gutera mu ndorwa ibyo kubyitaho barabyihorera bahamaze umunsi umwe ku munsi wa kabiri baragenda bararwana bo bagabye igitero nta numwe wasigaye ariko baje gutekereza baravuga ngo urugamba twarwana rumeze gutya si urwo gufata igihugu rwaba ari urwo kunyaga inka abagore n'abana nirwo rutaragurizwa dukwiriye kuraguriza uru rugamba uru ni urubanza rukwiye kuragurizwa tukareba ese ninde mucengeri ninde mutabazi amaraso yazameneka hariya yamara kuhameneka igihunya tukagifata ku buryo bworoshye indagu rero zagaragaje yuko atari ngombwa ahubwo basabwe yuko hari imihango bashobora gukora nayo ubwayo ikagira ikitanga muri iyo mihango rero indagu zababwiye yuko hari imihango igiye gukorwa igatanga itsinzi u Rwanda rero ngo rwohereza umusirikare w'umuhanga kandi akaba atagira ubwoba uwo aregisaga yise umukomando maze yitwikira ijoro ajya mu gihunya ku karubanda ku rugo rwa nta mwete wari umwami w'igihunya ahageze muri iryo joro yahacukuye umwobo amaze kuhacukura umwobo atabamo imana yerejwe ni ukuvuga inyamaswa yakoreshejwe baraguriza uru rugamba amaze kuyitabamo ateraho ikivumu n'ubu ngo icyo kivumu kirahari kitwa kivumu cya Rwogera arangije arigendera amaze kwigendera ibi byatumye igisaka cy'igihunya gihura n'amapfa gihura n'inzara gihura n'ibibazo bikomeye noneho uriya mwami nta mwete atangira gutegeka umwami w'imirenge witwaga Rushenyi aramubwira ngo kubera ibibazo mfite wemere ko nkuruta izabukuru wemere ko nkurusha imbaraga urohereza amaturo n'amakoro mu gukemura ibibazo byanjye by'igihugu kiri mu gihunya nuko Rushenyi yarabyanze amaze kubyanga uyu mwami nta mwete amugabaho ibitero ndetse zimwe mu ntara ze arazifata amaze kuzifata rero bararwanye bamaze kurwana ariko uriya mwami w'igihunya nta mwete atsinda Rushenyi w'imigongo amaze gutsinda Rushenyi w'imigongo arahunga ahungira mu Rwanda ageze mu Rwanda asaba u Rwanda kumuha amaboko bakajya kurwanya umwami w'igihunya imbaraga za mbere zari zibonetse ikitero cyarateguwe cyo kujya kurwanya umwami w'igihunya bifashishije bafatanyije n'umwami w'imigongo baragiye rero ngo hari ishyamba ryari rikomeye hariya mu bice bya zazaza
byari kugora cyane ingabo z'u Rwanda bataza kuba bahazi bari bari gitero aragenda bagezeyo umwami w'igihunya aratsindwa amaze gutsindwa ntihamwe taratsindwa amaze gutsindwa atangira gutekereza guhungira i Burundi kumwe n'abantu be ndetse baranagenda bageze nzira baravuga ati ariko natwe wagenda tukajya mu Rwanda tukamanika amaboko rero igeragarutse amaze kugaruka asanga abanyarwanda baramwiteguye bamwakiriye ahitwa Ivumbi amaze kuhagera rero aravuga ati ndagira ngo munyakire nange nje kumanika amaboko mu muco w'u Rwanda mu bwami bw'u Rwanda ntabwo umwami ushaka guhungira mu gihugu bapfaga kumwakira batabajije imana indago zagaragaje ko uyu muntu badakwiriye kumwakira ko bitemewe ahubwo indago zigaragaza ko akwiriye kwicwa uyu yahungiyeho yasabaga kwa mugezi bwami rutebuka uyu atumaho ibwami ati barashaka kuza ibwami bati indago zagaragaje ko adashobora katagomba kuza hano ahubwo igikurikiyeho ni nawe indago zagaragaje kugomba kumwica Rutebuka rero yatumyeho uyu mugabo ntamwete umwami w'igihunya aramubwira ati ubwami bemeye kuzaza tukajyayo amubwira n'umunsi ariko umunsi wo kujyayo ntamwete ari ntamwete ingabo ze zikomeye yazisize inyuma amaze kumuzisiga inyuma araza ahura na Rutebuka Rutebuka ufite ingabo nyinshi wamwiteguye n'abasirikare amukubita icumu aramwica abasirikare be bacye yazanye bashatse kurwana bo barabashwiragiza nuko barahuma muri make u Rwanda rwari rumaze kwigarurira igisaka cy'igihunya n'igisaka cy'imirenge hari hasigaye igisaka cy'imigongo ubutaha tuzareba urugamba rukomeye rwo kwigarurira igisaka cy'imigongo ndetse tunasoze tunagaragaza amakosa akomeye umugabe kazi nyiramavugo wa kabiri yakoze bigatuma Rwogera mu gutanga kwe asigatanze ite aciye iteka ry'uko abakobwa babega kazi batemerewe kongera kubyarana n'abami b'abanyiginya abami mbere yuko ingoma zirindwi zinyuraho ni niki gihe yategetse ko yabonye agiye gutanga adatabareje umugogo wa Kirima Rujugira ategeka yuko nyuma y'umwami uzitwa Yuhi aho kugira ngo akurikireho Kirima kuko Kirima waruriho atiye databazwa hagomba kuzajyaho umwami witwa Mutara uzatabariza uriya mwami Kirima kuko Kirima yatabarizwaga n'umwami witwa Mutara ari nayo mpamvu rudahigwaje kwitwa Mutara ariko iri zina ryiswe igihe cy'imihango yacu igihe cyo kubaha ibyacu kirimo kurangira n'ubundi birangira Kirima Rujugira adatabajwe umugogo we ukaburi muri mise nationale.